hari ibintu bitazabagwa mahoro reka mvuge ku muntu witwa Claire impamvu ushaka kukuvugaho no kugira ngo hatazongera kuvuka abantu bameze nk'abikurize imboga nkoranyambaga ntabwo umugore wa Sabe na Sabe aribo bazahangayika ngo we ngusigare iki kintu wakoze kizagushyira mu kaga ngo buryo umugore wa Sabe ntabwo bakiri kumwe ngo buryo ngo ngwino ndebe umugabo yaramutaye izi nkuru zo gusenyuka kingo z'abandi ko rudasenyuka ngo ugende urwicareho kufite umugabo kutazagerekaho wa kabiri birabashimisha kubera iki nabe muri mwebwe nizere ko mumeze neza nizere ko mwami abarinze ni kuri mama Shadene rero ndabashoboje abari hafi ndetse na kure imana nibagire neza kandi imana ibahe umugisha hanyuma muri aka kanya ikintu kinteye kugaruka nashakaga kubwira abantu ngo ibyo tubibira mu isi byose ibyo tubiba ibyo tuzasarura kandi kizakubwira ibyo wabibye ni umunsi watangiye kubisarura iyo murima bawuhinze ugatambuka ukabona ahantu bahahinze banateye ntushobora kumenya ikirimo ariko iyo byeze bikazamuka bigatangira kwera nibwo umenya ngo burya yari amashaza byari ibishyimbo yari soya nuko nyine hanyuma mw'abantu mwe bakoresha izi mbuga nkoranyambaga ibi bintu ntimukomeze kuryoherwa n'amafaranga muri kuhakura mutitaye ku mitima y'abantu muri kubabaza nta na rimwe ndabona umuntu ushobora gukorera amafaranga ngo ayagwize wibaza amafaranga wakoreye mu myaka ufite kugeza na n'isaha ukabukiye ashaka ntakwiye kuguteranya n'umuntu numva njye nabaha mesaje ngo mujye murya kagabuye amafaranga yose uzabona ari uko hatonyanze ibitonyanga by'amarira n'ukuri nta nubwo ari ngombwa ko ribu ibizamo ngo igufunge ahubwo wowe ubwawe uzibera gereza hari ibintu bitazabagwa amahoro reka mvuge ku muntu witwa Claire impamvu ushaka kukuvugaho ni ukugira ngo hatazongera kuvuka abantu bameze nk'abikurize imboga nkoranyambaga we washyize video hanze urangije uzana n'ikibaho n'ukuri uzana ikibaho pe tablo uzana ikibaho uzana nimba ari icaki ntumbaze uranigisha pe ubona ko wagira ngo ni ibintu byiza uri kwigisha abandi iki kintu wakoze cyo kuzanira iriya video hanze iki ni ikintu kizakubyarira amazi n'ibisusa ntabwo umugore wa Sabe na Sabe aribo bazahangayika ngo we ngusigare iki kintu wakoze kizagushyira mu kaga atari nawe wenyine nawe n'umuryango wawe kuko umwana wa Sabe uzasohoka akabona ziriya video azababara ariko nawe umwana wawe uzavuka akazabona nyina wazishyize hanze ntabwo azajya mu bantu ngo yirake ngo afite nyina gute muri make rero ushobora kwibwira ngo waramuhimye ariko nawe ntiwizize niyo mpamvu ushaka no gutanga ubutumwa no ku bandi bantu ubundi ntabwo ibi bintu bikwiriye naho waba udasenga naho waba udakijijwe noneho ugatinyuka mukanatinyuka mukavuga ngo iminsi y'igisambo iminsi y'umujura ni 40 mwebwe se mwabaye ibisambo imyaka mike twabaye ibisambo muri iyi si igihe gitoye wese kuki utarafatwa nuko ufite amayeri ntabwo ibi bintu bikwiriye Claire ibi bintu wakoze ntabwo ari byo ibi bintu ndabizi nawe aho wicaye ko bitaguhaye amahoro uramutse ufite amahoro ukarya ukaryama ugasinzira waba ufite ikibazo gikomeye mu buzima bwawe waba ufite umutima wo kubigica muke ni ukuri kose ubonye iyi video wasakaje ukabona ibintu biri kuri izi mbuga nkoranyambaga ukabona iyicarubozo bari gukorera Sabe n'umugore we
ukabona iyicarubuzo bari gukorera abana basabye ukareba umubabaro n'agahinda sabe afite ahari ukareba intimba n'amarira umugore wa sabe afite ukareba umuryango wa sabe n'abakunda sabe amarira ariko ari bafite ukareba uyu muriro wakije hanyuma ugatuza ukumva ntacyo bikubwiye waba uri igicamuke ariko ibi bintu nimba hari icyo bikubwiye ukaba waritujije kubyabyo nubwo utaza kuri kamera ngo ubivuge rimwe uzakora ikiganiro usaba imbabazi nibura nibwo uzaruhuka ariko ubundi kiri nkubwije ukuri ukiri muri ubu buzima ibi bintu bizakugaruka ibi bintu wishyize ubwawe muri gereza washyize ubuzima bwawe mu kaga ntabwo ushobora kubabaza umutima w'abantu ntabwo wababaza umutima w'abantu ngo uwawe wishime ibyo byo ntabwo bishoboka kandi ibi bintu muri gukorera kuri izi mbuga nkoranyambaga naho ribita bafata nubwo batanabafunga ariko wowe ubwawe uzibera gereza wowe ubwawe uzibera umubabaro kuko ibi aya marira y'aba bantu bose azajya ahindukira akuzire mu buzima n'abandi mubitse videwo z'abantu n'abari gutanga amafaranga ngo mubone izindi nimushake ibi bintu mubicikeho mubireke ibi bintu ni ibintu bizabakururira ingaruka z'ubuzima bwanyu ibi bintu ntabwo mwava mu isi mutabyishyuye ibi bintu bizagenda bibagaruka bigende bibagaruka nta muntu ujya ukora ibintu bibi ngo bireke kumugaruka naho gushukwa na comment bari kuguterera izi comment aba bantu baguterera comment bakubwira ngo turagushyigikiriye ni abagome ba mbere nimba uzi ko ari n'inshuti zawe ni abanzi bawe nta muntu wagushyigikira mu bintu bizakugiraho ingaruka nta muntu wagushyigikira mu gukora ibibi ngo abe ari inshuti zawe cyokora umuntu uri kuguhana umuntu uri kukubwira ngo ibyo wakoze si byo umuntu uri kukubwira ngo garukiraho uwo niwe nshuti usigaranye nta soni umuntu agafata videwo z'ubwambure bwe bw'umuntu ngo azijyanye kuri kamera mperutse kubona ukuntu mwasohoye videwo za jihadi ariko reka nze mbabaze wafata ubwambure bw'umugabo mugenzi wawe ukabushyira ku musozi ukereka isi yose ugasigara uvuga yuko ibyo bintu nta ngaruka bizagutera ninde wabibabwiye ninde wabikubwiye ko nta ngaruka uzagira ninde wabikubwiye ko ari byiza abagushuka bakanagushora munsi watangiye kurya ku ngaruka z'ibyo uri gukora nta n'umwe muzaba muri kumwe buryo bajyanye umuntu muri gereza inshuti ze zisigara hanze iyo umuntu yarwaye ari muri koma inshuti ze zisigara hanze iyo umuntu yapfuye bagiye kumuhamba inshuti ze zisigara hanze iyo umuntu ari kurizwa n'ibyago n'amakuba anyuramo cyangwa n'iby'ingaruka ze y'ibyo yakoze ntabwo inshuti ze zimufasha icyokora barakomeza bagufashe bakubwire ko urimo nawe nibyo byakwagisereye usohoye videwo ya mbere tureka ndebe ukuntu bimeze urebye amadolari ubona yazamutse hanyuma urebye muri komenti usanga bose baragushyigikiye abo bantu bose bagushyigikiye muri komenti nta shuti n'iyi n'imwe ufite inshuti usigaranye niri kukubwira ngo ibyo bintu wakoze si byo kandi ubwongo wamwitwaye nk'umwikomo ubwo bukunda nabo muri komedi aba ni abagome n'abashinyaguzi ntibaza kukubera inshuti bari kukubwira ngo hita usiba hita ubikuraho ariko uretse urebe ubu mutima ugiye kuguhagararamo uguhagame ujye uryama udasinziriye kandi ubu byaranatangiye ntiwaza kuri kamera ngo ubyerekane ibi bintu ntabwo ari byo kwanika abantu gushyira ubwambure bw'abantu hanze kuvuga ibintu bikomeye ibi bintu bikurura umuvumo ibi bintu bizana ingaruka ibi bintu imana ijya ibihorera abandi ku buryo amarira uba warijije abantu imana ireka nawe ukayarira ubundi iyo abantu bahuye n'ibyago n'amakuba baririra imana ariko iyo uririye imana ngo mana barimo barangiza ihita ireba nawe abo warijije icyo gihe ntigutega amatwi uricara ukiga ntabwo ari byo
ngwino ndebe bintu mwabikajije ibintu mwabishyuhije ngwino ndebe yagize gutaye umugore wa Sabe urugo rwa Sabe rwarasenyutse urugo rwa Sabe rusenyutse ntago bikureba ngwino ndebe ntago bikureba niko mwabantu urati byawe bitimitemeri ukajya gupfundikira iby'abandi ibi bibazo biri aha ngaha ibyo byabaye ibitabi wanyu ni ibihe bo burya Sabe ntabana n'umugore we abantu se batabana n'abagore babo ni bakeya burya nta kibana n'umugabo yaramutaye mwa mushaka kumva ngo umugabo yamutaye umugore yamutaye urugo rwasenyutse ese iyo nkuru yeje mu matwi yawe uba wumva ari inkuru nziza wa feeling ku buryo uza kubyishimira kuri kamera ngo burya umugore wa Sabe ntabwo bakiri kumwe ngo burya ngo ngwino ndebe umugabo yaramutaye izi nkuru zo gusenyuka k'ingo z'abandi ko rudasenyuka ngo ugende urwicareho kufite umugabo kutazagereka uwa kabiri birabashimisha kubera iki kandi ugasanga ibi bintu biri gukorwa n'abafite ingo cyangwa n'abitegura kurushinga ubwo urwawe rugo uzi ibihazazamo ibingana iki uzi ibizagenda gute uzi ibikurindiriye ari ibihe nimuze tuba abantu b'umumaro kuri iyi mihanda kuko amafaranga tuhakura amafaranga muhakura yo mukorera ntababuza gukena ntababuza kurya amadeni n'ubundi ibyo murya ntimuhaga n'ubundi ntimwambara ibyo mushaka n'ubundi aho mutuye ntimuhashaka n'ubundi amafaranga mukorera ntababuza guhorana ubutindi n'ubukene kuko ari n'ubufaranga bw'imivumo reka mbabwire aya mafaranga yo kuri aya macano ameze nk'ubukoroboyi bw'uburozi amafaranga muhakura ubu bufaranga ni ubunyatsi muzaburya ariko ntimuzahaga muzambara ntimuzaberwa ubu bufaranga mukura mu marira y'abantu ubu bufaranga mukura mu gahinda k'abantu ubu bufaranga mukura mu gusenya mu kubabaza no gukomeretanya inganze mwemere reka mukome reka nohereze roketi ngire gute ntabwo muzarya ngo mubuhage ntabwo muzambara ngo muberwe muzakomeza imitima ibamanitsemo n'ubundi mugikeneye kurya buretse sabaraje mu mwibagirwe nk'uko mwagiye mwibagirwa abandi ubu murimo gutegura n'abandi kugira ngo muhorane amafaranga ku mbuga zanyu ariko mbabwije ukuri nubona aya mafaranga hari icyo akumariye aya mafaranga ntacyo azakumarira uzajya uyarya n'ubundi ukwezi gushira inzara yakwisha utagira n'icyo kurya n'ubundi inkweto ntizizabura kubacikiraho ntimuze aya mafaranga se ugira ngo azahaza irari ufite ryo kubaho mwagiye mukorera amafaranga make aturutse ku neza hanyuma mu bukene bwacu tugahamagara imana ikaduha sapoti aho kugira ngo dushake guhagira mu mibabaro y'abantu duhagire mu gukina ku buzima bw'abandi duhagire gukina ku marangamutima y'abantu duhagire mu kujombagura ibyuma ku mitima y'abantu izi ndazanye mw'abantu mwe baba youtubers mufite izi cano ubu bucano bwanyu wagira ngo ni ubukoroboyi bw'uburozi burimo uburozi burimo ubugome burimo ubutindi izi cano zanyu zirimo inzangano no kurimburana n'iyicarubozo erega mwishimye mwashishikaye iyi mwabonye inkuru satani yabazaniye reka ndekeraho n'inama nabagiraga nimushaka muhindure konte niyo nama nabagira reka ndekeraho